Reka twongere tugwe ikaze ukunda ndetse ugakurikira inyenyeri TV 7 aho waba uherereye hose. Komeza ugubwe neza ndetse unogerwe n'ibiganiro tudahwema kukugezaho. Uyu munsi twatukuzaniye byinshi bigiye bitandukanye muri siporo, by'umwihariko transferi zikomeje gufata indi ntera, aho bamwe mu bakinnyi bari kwambuka imbibi z'u Rwanda berekeza hanze y'u Rwanda, ndetse abandi bakambuka imipaka baza gukina iwacu mu Rwanda kugira ngo baheshe amakipe bagiyemo ibyishimo ndetse n'insinzi, ubundi bamanike ibikombe. Uko rero mwabimenyereye ini special update, ubwo tugiye kubagezaho amakuru menshi cyane agiye atandukanye y'imikino. Njye rero wabateguriye aya makuru nkaba ngiye no kuyabagezaho nkaba ndi Habineza Alexander kuri mikoro. Uyu munsi rero tukaba tubazaniye ingingo zitari nkeya, ubwo twazanye ingingo zigera muri eshatu zose tugiye kurebera hamwe ndetse no gufatanya gusesengura kugira ngo tubashe kugendana neza muri iyi si ya siporo. Dore ko rero amakuru yacu yo nakagaruka ndetse nakadasohoka umunota ku wundi, tuba twapudetinga ndetse tubagezaho byinshi bishya bikomeje kuvugwa muri siporo nyarwanda. Ku ngingo ya mbere rero turahera muri ekipe ya Rayon Sport, aho ikipe yacishije benshi ururondogoro igaragara mu biganiro n'umukinnyi rurangiranwa ukomoka mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo abe yakerekeza muri ekipe ya Rayon Sport. Naho muri APR FC ibyaha bikomeje kuba agatera nzamba nyuma y'uko ikipe yimuriye ofise zayo Nyakinama hariya mu karere ka Musanze. Bivugwa ko rero abagera muri batatu bose mu bakinnyi b'inkingiza mwamba muri ekipe banze kongera amasezerano bitewe n'ibyo bari guhabwa, bo turavuga umushahara ndetse naho Kirtoma. Naho ekipe ya AS de Kigali yo yongeye kugaragara isinyisha rutahizamu ukomeye cyane kugira ngo azayifashe muri sezo itaha y'imikino, dore ko rero iza barasohokeye igihugu mu mikino ya CAF Confederation Cup. Ibyo byose rero akaba ari byo twabateguriye ndetse twiteguye kubagezaho mu buryo burambuye. Nawe icyo tugusaba ni uko utajya kure ndetse ukomeza gutega amatwi kandi ugakurikira byose muri rusange. Dore ko rero tuje tugana ngo tukuramburire aya makuru yacu muri rusange. Reka rero duhere ku ngingo yacu ya mbere, aho ekipe ya Rayon Sport yagaragaye mu biganiro n'umusore Rudy Mavogo. Uyu mukinnyi rero bikaba byitezwe ko agomba kuza gukinira ekipe ya Rayon Sport mu gihe kiri imbere, dore ko rero ibiganiro bisa naho byageze muri 90%. Uyu musore rero akaba ari umukinnyi mwiza, umunyabigwi wagiye uca mu makipe agiye atandukanye, ngira ngo si ubwa mbere mumwumvishe nk'abanyarwanda, dore ko yagiye abica bigacika. Aho rero Rayon Sport yaje kubona amahirwe yo kugirana ibiganiro n'uyu mugabo nyuma y'uko isinyishije umutoza hari ingingo Francis Christian ukomoka mu gihugu cy'u Burundi. Uyu mugabo rero akaba yabashije kubahuza n'uyu musore Rudy Mavogo kugira ngo baze bumvikane byinshi ndetse banaganire byinshi bigiye bitandukanye ukuntu yakerekeza muri ekipe ya Rayon Sport. Dore ko rero bivugwa ko yabanje kugirana ibiganiro na ekipe AS de Kigali ariko bikaza kurangira badahuje. Ibi rero bigahita bihesha amahirwe asaga 90% by'uko uyu mugabo agomba kwerekeza muri ekipe ya Rayon Sport. Rayon Sport yamenyesheje abakunzi bayo ubwashize ko yiteguye kuzasinyisha abakinnyi b'Abarundi ndetse bagera no muri batatu, dore ko bavuga ko banategereje benshi bashobora kuzaturuka mu gihugu cya Congo kugira ngo baze muri ekipe ya Rayon Sport. Aho rero n'ubuyobozi budahwema gukangurira abakunzi b'ikipe kuyishyigikira ko nabo babibabereyemo ndetse bazabazanira abakinnyi beza ndetse bazabahereza ibyishimo. Ekipe ya Rayon Sport bikavugwa ko mu gihe atagira igihindutse uyu musore Rudy Mavogo ubwo bamaze kuganira ndetse tukanagira muri 90% bahuza, igisigaye ari ukuba yaza ndetse azanye na release letter yiwe ubundi agatekaho umukono ku masezerano muri Rayon Sport. Mugabo rero biteganywa ko ashobora gusinyira Rayon Sport imyaka igera muri ibiri yose, akaba yitezweho kuzakora byinshi bigiye bitandukanye harimo kongera gushimisha abareyo abahereza insinzi ndetse n'ibikombe, nk'uko bamwe mu bakinnyi batandukanye bagiye bakomoka mu gihugu cy'u Burundi bagiye babikora muri Rayon Sport harimo ba Chabarara, hakabamo abo basore bazwi cyane ba Piero ndetse na ba Makenzi bakomoka mu gihugu cy'u Burundi, tutibagiwe ba Emi Cedric bagiye baza muri Rayon Sport bakahagirira ibihe byiza. Abenshi rero bakomeje guca impaka bavuga ko uyu musore Rudy Mavogo naramuka ageze muri ekipe ya Rayon Sport ari buze kuziba icyuho cya Diarra wigeze guca muri Rayon Sport, ndetse wari umukinnyi ufite ibiro byinshi ariko akora byinshi mu kibuga ndetse akagonga abadefanseri kugeza ubwo baro ayisunikiye mu
izamu. Uyu musore rero bikaba byitezwe ko nihatagira igihinduka bizageza muri weekend uyu musore yamaze gusinya cyangwa se yamaze gutereka umukono ku masezerano, dore ko rero Rayon Sports yiteguye kumwishyurira buri kimwe azakenera kugira ngo abe yaza asinyire ikipe ya Rayon Sports. Ntabwo ari ababonye gusa bavugwa rero kuza muri ekipe ya Rayon Sports, dore ko mu ibanga ryabo cyangwa se mu makuru dukura ahizewe bivuga ko hari n'abandi basore babiri bagomba guturuka mu gihugu cy'u Burundi, ndetse umutoza hari ngingo Francis Christian akaba ari kubaganiriza muri iki gihe kibarizwa mu gihugu cy'u Burundi asa naho ari mu kiruhuko. Uyu mugabo rero hari ngingo Francis Christian akaba yaraje muri Rayon Sports yiyemeje ko agomba kubahesha nibura igikombe kimwe gikinirwa mu Rwanda sezo itaha, ndetse no kubahesha by'umwihariko itike ibajyana mu mikino mpuza amahanga. Uyu mugabo rero akaba yaravuye muri ekipa ya Kiyovu nk'uko mubizi agarukiye ku mwanya wa kabiri, ubwo rero bamutwaye igikombe arushwa inota rimwe ryonyine. Ese ibi ngibi araza azabikore ndetse anarenzeho muri ekipe ya Rayon Sports? Ibyo byose ni byo dutegereje nk'abanyarwanda kugira ngo tuzarebe ko aya mazina aremereye ari kugenda asinyisha umunsi ku wundi, ndetse n'abakinnyi batandukanye bakomeje kuvugwa ko bagomba kwerekeza muri ekipe ya Rayon Sports. Tuzarebe niba koko azababyaza umusaruro icyo abareyo babaguriye ubundi akakibakorera. Nkuko rero mubyumva, ibyo ni byinshi bikomeje kuvugwa muri ekipe ya Rayon Sports, ekipe y'Imana, ekipe ya rubanda, ekipe y'Abanyarwanda, aho rero buri wese abatewe ishema ndetse anashishikajwe no kumva ekipe iri mu bihe byiza. Hari n'abadatinda kuvugwa ko nyuma ya perezida w'igihugu Paul Kagame iyi kipe ya Rayon Sports ariyo ikunzwe ku mwanya wa kabiri mu gihugu. Ubwo ku mwanya wa mbere murabyumva hari perezida, ku mwanya wa kabiri hakaza Rayon Sports, dore ko rero iyi kipe ya Rayon Sports iyo yatsinze biba bingana ko wakumva ngo perezida wa Repubulika yasuye ahantu runaka cyangwa se ari mu karere runaka yaje gusabana n'abaturage. Akaba rero uko nguko byifashe ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports ndetse n'umukinnyi wabo Rudy Mavogo, dore ko rero kugeza ubu ngubu ushaka wamwita umukinnyi wayo kuko byarangiye AS de Kigali inaniwe gusinyisha uyu umugabo. Ahubwo reka munyemerere dukubikire ku ngingo yacu ya kabiri, aho bamwe mu nkingi za mwamba za ekipe ya APR FC zanze gutereka umukono ku masezerano cyangwa se zanze kongera amasezerano, nyuma y'uko rero bageze byinshi batumvikanaho n'ubuyobozi bw'ekipe ya APR. Uru ni urugendo rutoroshye rwavaga Kigali rugana i Musanze, aha ni mu karere ka Musanze nyine nk'uko mubyumva, akaba ari intara y'Amajyaruguru, aho rero mu kigo kizwi nka Nyakinama ariho ekipe ya APR FC yabaye yimuriye ofise muri iyi minsi, dore ko ariho iri gusinyishiriza abakinnyi bashya ndetse ikanahasinyishiriza abakinnyi bongera amasezerano. Abasore rero barimo Buregeya Prince ndetse na Nzotanga Diodone n'undi musore Ruboneka Jean Bosco, aba bafashe imodoka berekeza Inyakinama kugira ngo bajye kuganira na ekipe ya Ferofuse ndetse babashe no kongererwa amasezerano, ariko urugendo ntabwo rwigeze rubahira mbere ko rutanababereye rwiza na gato kuko byarangiye bagarukanye imvura itari nziza, nyuma y'uko rero bari bamaze kunaniranwa n'ubuyobozi bwa PFC by'umwihariko ku mafaranga ndetse na Rokirito. Nubwo rero abangabo bo bisa naho bari baherekeje abandi, ariko umusore nka Nige na Clement uyu nguyu yateretseho umukono ubundi azamuka yemye, nyuma y'uko rero arangizanyije amasezerano na ekipe ya Rayon Sports yagiye Nyakinama kongera cyangwa se gusinyira ekipe nshya, ekipe ya APRFC kugira ngo rero abariyo bakomezanya. Ekipe ya APRFC rero yagaragaye mu biganiro by'umwihariko n'uyu musore Nige na Clement, aho bumvikanye ko agomba kubasinyira imyaka igera muri ibiri yose, akaba rero yatanzweho asaga miliyoni 30 zose z'amafaranga y'u Rwanda. Uyu musore rero Nige na Clement bikaba byamaze kuba confirmed cyangwa se bikaba byarangiye kuba yamaze gusinyira ekipe ya APR, naho umusore nka Ruboneka Jean Bosco uyu nawe rero byitezwe ko agomba kongera amasezerano, dore ko ari umukinnyi ekipe ya APR FC ikomeje kugenderaho muri uyu mwaka. Aho rero uyu musore byarangiye adasinye bitewe n'udufaranga twinshi cyandikize bamuhaga, kandi akavuga ko abakinnyi b'abadefanseri barimo Babyiringiro Lague ndetse n'abandi bagiye batandukanye abangaba bahembwa agatubutse kandi ntacyo bakoze biyicariye kuri bench, avuga ko rero atari ugomba gusinyira udufaranga twinshi cyandikize
kandi mu byukuri ari we ekipe ibaza umusaruro cyangwa se ari we ekipe isa naho yubakiyeho. Uyu musore rero ruboneka akomeza avuga ko mu gihe atongerewe Rokirito ndetse anashyirwe ku mushahara utubutse nk'uwo barage bahabwa ba Jaberi ndetse n'abandi batamurusha bagiye batandukanye, ahubwo yahitamo akigumira akerekeza mu yandi makipe agiye atandukanye, dore ko atari amakipe make akomeje kumwifuza. Uyu mugabo rero byaje kurangira ekipe ya PFC nayo ibirakariyemo ndetse inafata umwanzuro wo gusubika ibiganiro nawe, ahubwo imusaba ko yazagaruka ku wa mbere kugira ngo bongere baganire. Ibyo byose byabaye muri weekend dusoje, ubwo abo bagabo bari bagaragaye hariya Nyakinama biteguye gusinya ndetse bamwe banazi neza ko bagiye gufata ifaranga ritubutse nk'uko bizwi n'ubundi APR isanzwe iritanga, ariko bagezeyo basanga APR noneho yize ekonomi cyangwa se ubuyobozi bwa APRFC bwize ekonomi kugira ngo butangire bubamenyemize cyangwa se bubagabanyirize imishahara ndetse n'amaho kiritoma. Rero bikaba bitegerejwe ko ibiganiro biri bube kuri uyu munsi biri buhuze uyu musore Ruboneka ndetse na bagenzi be na APRFC kugira ngo babashe kureba niba koko bakongererwa amasezerano cyangwa se niba babarekura bakishakira andi makipe agiye atandukanye. Biravugwa rero ko uyu musore Ruboneka yifuza £55 million zose za Hokiritoma ndetse akanashyirwa kuri £1.5 million y'umushahara buri kwezi, aho rero byitezwe ko uyu munsi bari busubukure ibiganiro kugira ngo barebe kuko niba amafaranga ahawe bafite intahomborenga ndetse n'aba babyiringiro rage uyu mugabo nawe bari buze kuyamuhereza, ko rero yabarage ndetse nafite intahomborenga ari abakinnyi babaye uniforme cyangwa se batari muri forme ugereranyije n'uko baguzwe bameze, akaba ariyo mpamvu nawe rero ashingiraho avuga ko agomba guhabwa agatubutse nk'uko nabo bayahabwa kandi nta n'icyo bakoze. Uyu mukinnyi wonyine wananiranywe na APRFC dore ko n'umusore Burege ya Prince uyu ndetse muramuzi cyane, uyu nawe rero yateye utwatsi icyifuzo cy'abayobozi ba APRFC cyo kumusinyisha, dore ko nawe rero nta kindi bapfa ari kijyanye n'amafaranga yaba Rokiritoma ndetse n'umushahara. Uyu nawe rero bikaba byitezwe ko ari bwongere kugaragara Nyakinama aganira n'ubuyobozi bwa APRFC kugira ngo barebere hamwe uburyo ikipe ya APRFC yakongerera aba basore kontra, dore ko inabakeneye, dore ko intego yari gukinisha abana b'abanyarwanda. Mu gihe rero byaba binaniranye kumvikana by'umwihariko aba bakinnyi ndetse n'ubuyobozi bwa APRFC, kaba ari akazi katoroshye ku mutoza Adil Eradi Muhammad kugira ngo azageze ikipe ya APRFC mu matsinda nk'uko yabigize intego ndetse yabisezeranyije abakunzi ba APR by'umwihariko muri kontra nshya yasinyaga nk'umutoza mukuru wa APRFC. Abasore rero bakomeje kugora ekipe ya APRFC, ntabwo twakibagirwa na Nzotanga Dieudonne, uyu nawe rero batazira amazina agiye atandukanye y'abastare b'abanyamahanga, akaba yamaze kugaragara ahakana ko adashobora gusinya mu gihe yaba adahawe byinshi nk'uko n'abandi babihabwa. Yavuze ati singe mukinnyi wabaye flop, nta nubwo ari njye mukinnyi w'imfube ku buryo ari njye wafata intica ntigize, ahubwo nimugende mubitekerezeho nimubona ko bikwiye ko nakomezanya namwe muzanyegera ndetse mumbwire ko mwemeye kumpereza amafaranga nifuza ndetse n'umushahara nifuza, ubundi tuzakomezanye sezo itaha. Bigaragara rero ko abasore bagera muri batatu bose ekipe ya APRFC yubakiyeho basa naho bivumuye ndetse barangajwe n'amafaranga cyane kurusha ibyo bahereza ekipe, dore ko nta gikombe wenda gitangaje bari bahesha ekipe, turavuga nk'igikombe wenda gikinirwa muri Afurika by'umwihariko kiri mpuzamahanga yaba CAF Confederation Cup cyangwa se CAF Champions League, ariko mu by'ukuri ugasanga amafaranga bifuza nta naho ahuriye n'igikombe cya shampiyona batwaye. Gusa birazwi ko ikipe ya APRFC ari ikipe itajya inyeganyezwa n'amafaranga, dore ko ifite amikoro ahagije %100, niyo mpamvu rero yifuje kubatumira bose kugira ngo basubukure ibiganiro kuri uyu wa mbere, ubwo rero biribuze kugira icyo bibyara cyangwa se biribuze kugira umusaruro bitanga muri rusange nka Inyenyeri TV 7. Turaza kuba tuhabaye, ubundi tubagezeho byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'ibikubiye mu masezerano aba bagabo baribuze gusinyana na APRFC. Ntabwo ari byo gusa rero, reka ahubwo dukomeze no kumutoza Adil Eradi Muhammad, yamaze gushimangira ko umukinnyi Nizeyimana Juma agomba gutizwa uko byagenda kose.
umutoza rero akaba yifuza ko uyu musore yatizwa kugira ngo atange umwanya ndetse aje no kuzamura urwego rwe, dore ko rero abandi bahari ndetse banahagije bagomba kuzakora byinshi bigiye bitandukanye muri iki kibuga. Uyu musore rero Nizeyimana Juma nubwo ari umukinnyi usanzwe akunzwe cyane muri APR FC, ariko kubera ko atabanzamo nibyo ahanini bituma umutoza Adil Rad Mohamed ashaka kumushakira umwanya wo kugira ngo abe yajya kuzamura urwego. Gusa iki ngiki ni icyifuzo badahurizaho haba kuri Adil ndetse n'ubuyobozi bwa APR FC, ubwo bamwe bavuga ngo nahagume abandi bakavuga bati na agende. Ese Adil Rad Mohamed araza kwemera agumane umukinnyi abona utari mu mibare ye, cyangwa ubuyobozi bwa APR FC buraza kubuka burekere umutoza we nyiri gutoza ahitemo abo asigarana? Ibyo byose rero ni icyifuzo cy'umutoza ndetse n'ubwumvikane bw'ubuyobozi. Kwibutsa ko rero nyuma y'uko CAF yongera abakinnyi ikabashyira kuri 40 kugeza ubu ngubu APR n'ubwagira abakinnyi 40 buzuye, nta kibazo cyaba kirimo ndetse nta n'ikibazo byaba bibateye. Ahubwo undi mukinnyi wamaze gukizwa bidasubizwaho n'umusozi n'umukinnyi w'umusore bita Kedi Sanzimfura. Uyu nguyu rero bikaba byakomeje kuvugwa ko byazi bikunze agomba gusohoka muri ekipe ya APR FC akaba yagenda nk'intizanyo. Reka rero tukiri muri ekipe ya APR FC hari abandi basore bamaze gusinya hariya Inyakinama, barimo Yannick Bizimana ndetse n'umusore Gire. Abo bose rero bakaba bamaze gusinya igihe kitari munsi y'imyaka 2 yose kugira ngo bazafatikanye n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR FC, ubundi bashake insinzi n'ibikombe. Amakuru yo muri APR FC nk'uko mubyumva ni menshi cyane, ariko nanone ntabwo twavugira umunsi umwe ngo tuyarangize, ahubwo niyo mpamvu duhari kandi namwe mukaba muhari. Tugomba kujya tugenda tuyabasangiza gake gake by'umwihariko turebamo ay'ingenzi kurusha ayandi ndetse anogeye amatwi, dore ko namwe ari byo mwamwifuza kumva ndetse ari nabyo bituma mukunda Inyenyeri TV 7. Ahubwo reka munyemerere twimanukire twigire muri ekipe ya AS do Kigali. Ekipe y'Abanyamugi rero itangiye no kubona abafana nyuma y'uko isigaye itsinda, ubu yagaragaye mu biganiro n'umukinnyi usatira izamu uzwi ku izina rya Mutebi Rashid. Umusore Mutebi Rashid guturuka mu ikipe ya Etenseri bikaba bivugwa ko agomba kwerekeza muri ikipe ya AS do Kigali, haruta izamu ugomba kuza akimenyereza kugira ngo mu gihe Chabane Hussein Shabarara azaba yavunitse cyangwa se yananiwe, uyu musore ajya musimbura mu busatirizo bw'ikipe ya AS do Kigali. Nyuma rero yuko ikipe ya AS do Kigali iraniranywe n'uyu musore Rudi Mavogo bivugwa ko werekeje muri Rayon Sports, yahisemo kwirebera uyu mwana ukiri muto cyane kugira ngo abe yaza gufasha ikipe ya AS do Kigali ndetse anakore byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko haba mu mikino mpuzamahanga ndetse n'iya shampiyona hano imbere mu gihugu. Ubwo rero byose akaba ari byo yitezweho kugira ngo azaze akora ikinyuranyo. Uyu musore rero Mutebi Rashid akaba ari umukinnyi ukiri muto by'umwihariko mu myaka, akaba rero mpamvu ikipe ya AS do Kigali yamubengutse kugira ngo imuzamurire urwego ndetse azagaragare ku ruhando mpuzamahanga sezo itaha y'imikino. Cyo rero wamenya kurwana rw'ekipe ya AS do Kigali nuko murare ari yose haba mu buyobozi ndetse no mu bakinnyi, dore ko nayo ikomeje kugenda yongerera abakinnyi umwe ku wundi amasezerano kugira ngo rero bazabashe kuyifasha muri sezo itaha y'imikino. Reka rero munyemerere tugane ku musozo, by'umwihariko amakuru twabagejejeho ndamwe ndashidikanya ko ni menshi kandi ni meza, ahubwo mukomeze gukanda subscribe ndetse murategereza amakuru yacu ataha, dore ko rero natwe tubabaye kugira ngo tuyabagezeho umunota ku wundi. Murakoze cyane rero, mukomeze kugira ibihe byiza.